abantu benshi bazi ko Yesu atinze, bazi yuko Yesu ijambo yavuze ndaza vuba ari amagambo adafite agaciro. Ariko hari ikintu ukwiye kumenya, hari ibihe byacu twebwe abana b'abantu, hari n'ibihe byayo. None uraza kuvuga gute ko atinze? Uzaba ushingiye ku bihe bihe, ibihe byawe cyangwa ibihe bye? Nimube abafafa kuri ibi dushaka kuvuga ngo mumenye ngo imbere y'umwami Imana. Amen, amen. Umunsi umwe ni nk'imyaka igihumbi, ngo n'imyaka igihumbi ni nk'umunsi umwe. Nuvuga ngo rero kuri twebwe Yesu asezera abigishwa be ku musozi wa Elayono amaze imyaka 2000. Si myinshi kuri twe? Abo yasize baracyahari? Barapfuye. Ariko we ahari amaze iminsi 2. Ibihe ntabwo ari bimwe. Hari ibihe byaha bitameze nk'ibihe by'ahandi. Kandi Bibiliya hano yabitubwiye ngo mu ijuru ibihe byabo bitandukanye n'ibyacu. Ntabwo rero umwami atinze kuko afite ibihe bye bitandukanye n'ibyawe. Amashimenje ku mwami Yesu Kristo. Wabyumvise? Nimuzajye musuzumisha ibihe byanyu amasezerano yanjye, kuko muzageraho muvuga ko mbesha. Ahubwo nimumenye ngo hari ibihe byanyu, hari n'ibihe byanjye. Nimba naravuze ibintu, ntabwo mukwiye kubisuzumisha ibihe bya kimuntu, ahubwo mubisuzumishe ibihe byanjye. Amen. None Imana irashaka ko twanzura iki? Iyo umaze kumenya rero yuko hari ibihe byanjye n'ibihe byayo, amen, uhita utahura ibyo yavuze kuri wa mugaragu. Yavuze ngo databuja arati aratinze, yatinze ku isaha ye. Ariko shebuja ntabwo yatinze ku isaha ye, kuko isaha ya shebuja imyaka igihumbi ni nk'umunsi umwe, n'umunsi umwe ni nk'imyaka igihumbi. Yatinze ku isaha y'uriya mugaragu mubi, ariko ntabwo yatinze ku isaha ye. Haleluya, haleluya. Reka rero mbabwire ikintu kimwe. Kumenya ibituro turavuga bituma umwuka wera arema muri wowe ikintu cyitwa gukorera umwami wihanganye. Kuko uzi yuko ibihe wowe utazi biriya wihanganyemo, uzabona nyiri gusezerana abisohoza ibyo yavuze. Albert Einstein mu bushakashatsi yakoze ibyo bita relativity restraint igihumbi 1907, hanyuma igihumbi 1915 agahita agira ubundi bushakashatsi bwitwa relativity generale. Aho niho yaje kwerekana yuko le temps n'est pas absolu, nivuga ngo ibihe si bimwe ho hose. Nivuga ngo hari ibihe turimo, hari n'ibindi bihe iyo uhinduye aho uba uhagaze. Imana irakuhamagaye kumenya ngo ntabwo itinze isezerano, ntabwo itinze isezerano. Ibyo yasezeranye izabikora, ariko izabikora ku isaha yayo, kuko hari isaha yayo, hari isaha y'iwacu. Ariko iyo twamenya ntabwo itinze isezerano, Yesu kugaruka azagaruka ku isaha ye. Biriya ukeneye kuri we azabiguha, ariko ku isaha ye. Hari isaha yawe, hari isaha ye. Nusenga nuve ku isengesho ngo biratinze, narabisengeye kenshi, n'akana karamfashije, ariko nakirakoreka, ndabivuyeho. Wenda ntabwo abishaka, si ubushake bw'Imana. Kamere n'umwarimu mubi,
agwa ibisubizo huti huti kugira ngo uve mu byizerwa n'ibyiringirwa. Ntukumva inama za kamere, uzumva inama z'umukawera mu ijambo ry'Imana. Kamere za kuyebesha, kamere za kuvana mu kwihangana, kamere za kubwira ngo jya muri shortcuts, shaka inzira za bugufi. Kamere n'umwarimu mubi, n'umujyanama mubi. Nuzigera umumvira, kamere n'umwanzi w'Imana. Ari kumenye ngo umwuka wera ni ijambo ry'Imana, ni ubajyanama bukuri. Haleluya. Nago umwami atinze isezerano rye, nuko afite isaha ye, nawe ukaba ufite iyawe, kandi isaha yawe irarambirana. Mwabyumvise? Mwabyumvise? Ngo iyo ari hariya karebisi imyaka igumbi wowe isi maze, wowe ngo ni umunsi umwe. Ah, ibyo rero benshi ngo ntago babizi. Niyo mpamvu bizera akanya gato, eh? Wajya kubashaka mu byo kwizera ukababura. Abantu benshi babaye des étoiles filantes.